ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali y'imfu ni amakuru akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda ku mirwani ikomeye cyane ikomeje kubera mu burasirazuba bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo aho ibintu bikomeje guhindura isura umunota ku munota ariko nihuta cyane nturakubwira iby'indege yarashe ku musozi wa murambi reka mbanze nkubwire ko muri aka ka mwanya rero mu uh, mujyi wa goma ubu ngubu umugabo mukuru w'ingabo za repubulika iharani ya demokarasi ya kongo akaba ari jenerali Christian chiwewe aherekejwe na jean pierre Bemba akaba ari minisitiri w'ingabo rwose abangaba rero bakaba bamaze gusesekara ku kibuga kindege k'igoma rero aho baje gukurikirana situasiyo ijyanye n'intambara ikomeje kuvugwa hano hafi ndetse murabizi ko amaze iminsi yatutumba umwuka utari mwiza aho kuvuga ko emu makumyabiri na gatatu ishaka rero kuba yagira gutya ikinjira mu mujyi wa goma ndetse ikaba yagira gutya ikanahafata yemwe ibi rero abitumye nyakubawa antoine Felix cisekedi chilombo agira gutya kohereza rero umugabo mukuru w'ingabo ndetse na ministeri w'ingabo bose baramanuka bava ikinshasa abaraza basesekara ku butaka bwa goma rwose aho rero bari bamaze n'iminsi bakoze inama ikomeye cyane rero aho bavugaga uburyo umujyi wa goma ugomba kuba urinzwe

Gurio. faridese muri ibi bice noneho igiye gukaza umutekano ku buryo umujyi wa goma ugomba kuza kuba uri sefu birengeje ukwemera ndetse kandi faridese ngo igiye guhabwa amabwiriza akomeye cyane yo kurasa itababarira icyitwa emu makumyabiri na gatatu aho bayikeka hose bakayihiga bukware bakayirasa rwose ku mabwiriza agiye kuba yatangwa n'abayobozi b'ingabo bakomeye cyane bamaze kuba basesikara kuri ubu butaka bwagoma mu by'ukuri rero wansimbutse cyane reka mpitenerekeza hariya mu bice bya za sakenenero ndetse n'ahitwa marehe tuzamuke ruguru gato ku musozi wa murambi ahantu hari hakambitse ingabo za monisiko mu by'ukuri rero aha ngaha hakaba hamaze kwigarurirwa n'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu ariko nyuma y'ukoze icyakandagiza ibirenge faride sigabizi ikaba yahise ihuruduka n'icyitwa sikoyi makumyabiri na gatanu iraza ihamisha urufaya rw'amasasu koko iraharashe bikomeye cyane guhera ku isaha y'isatanu n'iminota cumi n'umwe mu by'ukuri iyo sikoyi yari yahaseseka yatangiye kwamisha urufaya rw'amabombe na za misile ziremereye cyane nimvuga ziremereye wongere umve ngo ziremereye mu by'ukuri aho rero ubu tuvugana rwose ntawe wo kubara inkuru navuga rwose kubera ko ibintu byaje ko byahindura isura muri ayo masaha rwose igihe hezwe isu makumyabiri na gatanu yari igeze gutya igahita ihasesekara asaho gusa hano mu bindi bice bitandukanye by'igihugu mu buraso bw'igihugu n'ubundi hari kumvikana imbunda ziremereye urusaku rw'amasaso n'amabombe bikomeje kugenda byisukanuza mu bice bigiye bitandukanye aho rero hari n'ubundi faridese nabo bafatanyije bose bakomeje kugenda bahiga mu makumyabiri na gatatu hasi hejuru ku buryo isura isaha n'isaha rwose aho bari buyifatire rwose baraza kuyica urwaho bayubikire dukurikije uburyo faridese yohereje umubare w'abasirikare benshi benshi mu bice bya za masisi rwose aho amakamyo menshi cyane yakomeje kugenda agaragara ndetse yikoreye abasirikare benshi cyane rwose ubona ko bambariye urugamba biteguye ndetse bagiye guhiga bukwari emu makumyabiri na gatatu n'ubwo iyi mirwano ikomeje kugenda iba agatera nzamba kuri ubu butaka imiryango mpuzamahanga ntihembye kugira gutya rero igasaba ko iyi mirwano yahosha rwose kubera ubuzima bw'abaturage b'abasivile bakomeje kugenda bayitikiriramo by'umwihariko ibingibi kandi na none birahita bihura neza neza n'imyigaragambyo ikomeye cyane yabaye ku masaha y'igitondo kugeza kuri iki gicamunsi arirwose imyigaragambyo ikomeye cyane y'abanyekongo rero ri kubera igoma iri kubera mu mbabari kinshasandetse iyi myigaragambyo ikaba iri kugenda ibera ku maambasade agiye atandukanye harimo iz'ubufaransa na amerika n'ahandi hajya atandukanye mu by'ukuri mu rwego rero warwa gusaba ko amahanga yagira icyo akora rwose kugira ngo ino ntambara ibe yahagarara abasivire ndetse n'izindi nzirakarengane zikomeje kugenda ziyitikiriramo bibe byahagarara mu by'ukuri iyi ntambara ikomeje kugenda iri koroza muri aka karere aho rero n'ubundi ugira gutyo ugasanga rwose abarwanya ba emu makumyabiri na gatatu ndetse na fari de se hari kiganiro hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga n'iyo makuru asirikira cyane kurusha ayandi ukurikije uburyo n'ubundi ino mirwano

benshi benshi abaturutse hirya no hino mu bihugu bitandukanye baje gutanga umusada sapoti ikomeye cyane ku ngabo za leta kongo fayidese kugira ngo barebe ko batsimbura emu makumyabiri na gatatu mu bice byose yagiye yigarurira reka mbanze nkubwire ngo rero ngo ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali yempfo nimba ari ubwa mbere ugeze hano wakora sabusikorebo kugira ngo tujye tubana amakuru n'ibiganiro tuba twabateguriye umunsi ku munsi niba nawe waramaze kuyikora warakoze cyane ariko nanone wareba hano hasi muri desikirushiyoni nkuru cyangwa se muri komenti ugahita wabona ikujyana ku rubuga rwa watsapu rwa kigali emfo hanyuma ubundi ukajya ukomeza kugenda ukurikira amakuru n'ibiganiro tuba twabateguriye umunsi ku munsi apudeti burekingi unyuze n'ibindi bigiye bitandukanye ariko ntibyakubuza no kunyarukira ku rukuta rwa x mugahita usangayo kigali emfo ugakora foro nabwo ukagenda ubona amalitwit amapudeti byose biba bigenda abisirikira hano ku mihanda mu by'ukuri bifitanye isano na emu makumyabiri na gatatu na faridese muri nomero 1 ikomeje kugenda ivuza ubuhuha byose duhita tugenda tubikugezaho gatanu kuri gatanu nakongee n'ambashimira ambabwira ngo mwe mwese tuba dukomeje kurinda tubana mu makuru n'ibiganra tba twabateguriy ku munsi reka aya makuru tuyakomereze kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali y'imfo ni amakuru akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko agiye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo nk'ibisanzwe tugiye kugenda turebera hamwe imirwano ikomeye cyane yabaye kuri uyu munsi reka nkubwire ko turi ku itariki ya cyenda z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane rero ngiye kukubwira ko muri mushaki ubu tuvugana efri desi iri kwikomanga ku nyuma y'uko igeze gutya ikabyuka yesurana n'inyeshya m rero aho faridese rero yaje kuba yakoresha ibitwaro biremereye ibibunda bya kabutine ngira ngo mwahoze mukomeza kubona byaba imodoka bya bm20wano ziyakomeje kugenda zirasa misire nyinshi cyane kuri ubu butaka bwa mushaki rwose aho rero ubu ngubu mu masaha make atambutse ingabo za efaridese zimaze kwikomanga mu gatuza zivuga ku bungubu mushaki rwose barimo kuyigenzura ibice bimwe na bimwe byayo bikaba bivuga ko rero mushaki bamaze kuyigabana n'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu bivuga ko zasutsweho umuriro n'amabombe menshi cyane hanyuma zikerekera mu bindi bice byo hirya ku buryo ubungu bumushaki yamaze kuba yacibwamo ibice bibiri igice kimwero kikaba kiri kugenzurwa na fari dese nabo bafatanyije bose ikindi kikaba kiri kugenzurwa na emu makumyabiri na gatatu ariko nanone imirwano iracyakomeje kandi irakomeye cyane ni imirwano n'ubundi igamije kuza kwigarurira uno mujyi cyangwa se ino santere yose aka akarere kose ka Mushake nkuko faride se imaze iminsi ibirota cyangwa se imaze iminsi rwose ibipanga mu mipango ikomeye cyane imaze igihe ipanga nakubwira ko rero iyi mirwano yatangiye ahagana ku isaha y'isambiri z'igitondo ubwo faride ndetse na emu makumyabiri na gatatu batangiraga kwesuranira muri ibi bice bya mushaki ndetse faride yari yamanukanye abasirikare benshi cyane kugira ngo kuva mu masaha irukerare imodoka nyinshi zikoreye ibikoresho bitaro bya kabutinde zikoreye abasirikare izi, izi zose zakomeje kugenda zimanuka zerekera muri birabice rero ubundi baragenda batereka ibimodoka bya bm 21 ku misozi batangira kumisha urufaya masasu ku musozi wa mushaki aha hose rero akuza kugeza abandi basirikare benshi cyane banyuze iyo kubutaka abatangira kugenda barwana imbona bivuga ko mu iuko hari ibice bimwe byo muri mushaki rwose yatakaje ubu bakaba bamaze kuyigabana nafae ku ruhande rwa m makumyabiri na gatatu rutari rwabyemeza ariko farideseyo yamaze e, kuba yagenda yikomanga mu gatuza rwose bivuga ko kuva mu masaha y'igitondo yamaze kuba yakora akazi gakomeye ntagari ha, hano gusa ahabereye imirwano muri iki gitondo nkuko nayo babwiza ingabo za repubulika na demokarasi ya kongo zifite umugambi ukomeye cyane e, wo gutsimbura emu makumyabiri na gatatu mu birindiro byayo byose ndetse aho basigaye batakira icyarimwe mu materi twaratandukanye hapfa kuba gusa hari ibirindiro bya M makumyabiri na gatatu nakubwira ko ingabo za repubulika na demokarasi ya kongo nabo e, bamaze kunoza umugambi wo kujya batakira icyarimwe nk'inzuki e, mu by'ukuri rero bagahita bagaba ibitero bikomeye cyane kandi baba bakoresha ibitwaro bya rutura byaramwe. niibitwaro biremeree rwose bikomeje no kugenda abishegesha impande zitandukanye haba habaku ruhande rw'abasirikare inzira karengane zikomeje kugenda zigwirwa na zabombe nazmisirekomuzemuitanduynzzsam ef tumanutse twegera mubice byasa mu byukuri ko kugeza naya magingo ruri kuvuza nayamaing ahitwa muri marehe aha marehe rero n'ubundi ku munsi wejo habereye imiwano ikomeye cyane ariko abitwa m resiste banga kuva ahangaha muri marehe rwose ndetse bakomeje kwesorana n'ubu ngubu kugeza kuri isa tuvugana urusasuri urimo ruravuza ubuhuha muri ibi bice marehe rwose ndetse n'ahandi ku musozi witwa wanenero yng nawo rero ukaba urimo kumvikana hibi bunda biremereye rero aho fa iri kwesorana na M23 mibutse ko ahangaha ari mu mu nibura 15 ngo ubugeze wa Sake mubiometeo no kwabyanateza ibyago bikomeye cyane mu wa Sake aho hongeye kubita ikibombe mu mwanya watambutse nubwo iyi bombe isoko z'amakuru yacu ziherereye hariya zamaze kuba zatubwira ko yahaguye ariko nta muntu yahitanye dore ko rwose n'ubundi umubare munini w'abaturage bari batuye muri uno mujyi wamaze kuba wahunga imirwano ukerekeza mu bice by'igoma mu majyepfo ya goma akuva ku munsi w'ejo bundi wa tariki ya karindwi bw'imirwano yari ikaze cyane yari yabereye mu nkengero z'uyu mujyi wa Sake nakubwira ko rero n'ubundi niba ari ubwa mbere ugeze hano kandi ngo ikaze nkanakubwira ngo rwose tujye tubana amakuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi hano kuri kigali mfo reka mbanze nisuhurize abantu de abantu bari hariya ku rubuga rwa kigali emfo rwa watsapu rwose mba nkom kugenda mbabona hariya rwose mugenda mutanga ibitekerezo dukomeza kugenda dusharinga amakuru amafoto amavidewo y'ibikomeje kugenda bibera ku rugamba rwa emu makumyabiri na gatatu na fari desi ari nako rero ngenda mbatera yamu mbashimira kabiza aha nawe rero nimba ari ubwa mbere wabugeze hano wahita ureba munsi kuri icyo kiganiro muri komenti ugahita wabona linki ikujyana neza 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 aha mu rubuga rwa watsapu rwa kigali yempfu hanyuma nawe ugakomeza kugenda ukurikirana gahunda zose tanu kwa tanu dore ko rwose haba hari amavidewo n'amafoto bitemewe tukomeye gutambutswa ku rubuga rwa yutubi hanyuma tukagenda tuyashiringa kuri watsapu dukomeza kugenda twungurana ibitekerezo ndetse kandi nkubwira ngo ushobora no kujya kuri ekisi cyangwa se twita ugahita ubonaho kigali emu hanyuma ugakanda foro hanyuma ubundi bintu bigakomeza kugenda bikugeraho gatanu kuri gatanu sinabura kukubwira ko rero mu by'ukuri aya ngaya aba ari amakuru akomeye cyane aba ari amakuru rwose navuga ko tuba twitondeye neza tugakusanya ko itsinda rigari rya kigali y'emfo ariba ryabashe kuzenguruka mu bice bigiye bitandukanye byose rikabasha kugenda rimenya aho imirwano iri kubera yemwe nka ngira ngo abo tubana bongera ngo barabizi rwose ko rimwe na rimwe tugenda tugerageza no kubaha purufu z'ibyo tuba twagiye dutangaza bimwe bimwe rwose dore ko biba twabashe kubicukumbura neza gatanu kuri gatanu ni nako rero ngenda mbashimira mbabwira ko amakuru nk'aya ngaya aba ari akagaruka ariko nanone ntakubwira ngo reka amakuru nkaya ngaya tuyakomereze kuri iyi nkuru je kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali y'evo ni amakuru aba akomeye cyane ni amakuru by’umwihariko umwihariko aba agiye kugenda yibanda kuri ubu butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu mirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda ibera kuri ubu butaka mu bice bigiye bitandukanye bya teritwari ya masisi ruco ndetse na nyiragongo uyu munsi reka nkubwire ko turi ku itariki ya cyenda z'ukwezi kwa kabiri umwaka n'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane reka nkubwire ko muri iki gitondo rwose cyitwa isaso riri kuvuza ubuhuha mu bice ndetse hafi neza neza na zasake mu misozi ya zakingi hari kumvikana umuripuko w'amabombe menshi cyaneri kugenda avuze ubuhuha aho bivuga ko rero kari ingabo za ya Kongo ziri kwesranan'umute wyeshambamkuabr na tau mu gihe abawaza rendo benshi cyane bagaragaye muri iki gitondo batoye imirongo berekeza ahitwa muri kibumba aharaye habereye imirwano ikomeye cyane imirwano yaraye ibaye ikomeye cyane mu byukuri mwumve ngo ni ni imirwano imirwano yari ikomeye cyane mubyukurimveimiaoaanoiyeshamba makumyabiri na gatatu zahanganyamo na faridese aho ndetse binavuga ko haguyemo abarwanyi benshi doreko igisirikare cya repubulika ya na demokarasi ya kongo faridese cyaje no kuza kwifashisha indege z'intambara za skwesu makumyabiri na gatanu zikaza kuzakumisha urufaya rw'amabombe mu bice bya kanyamahoro amahoro mu by'ukuri aho binavuga ko rero rerohari hari hari ibirindiro by'inyeshyamba za m 23 ntago ari byo gusa ndetse mu bice byinshi bitandukanye by'iki gihugu harimo harumvikana umuripo kwa mabombe ndetse aho binavuga ko abazarendo mu bice bya mweso bakamejeje yemwe ndetse drone zidasanzwe zikomeje kugenda zigaragara mu kirere aho bivuga ko ari ziri kugenda zineka bikavuga ko ari drone zamonisko zirimo ziraneka neza neza aho inyeshyamba za m 23 zikambitse kugeza ubu ngubu detse aho zigiye zifite ibirindiro kugira ngo zibashe kuba zagenda zitanga amakuru ku barwanyi ba fari ndetse n'abo bafatanyije muri ino mirwano ikomeje kugenda igwamo abantu benshi ndetse mu bice bya sake kuva ku munsi wejo bundi ubwo haberaga imirwano ikomeye kandi iteye ubwoba abaturage bagira nko kuri mirongo inani ku by'abahatuye bose bahise bazinga utwabo bazinga utwangushye barerekera batangira guhunga umuripuko umu, umu, wamabombe yari yatangiye kwisukanuza ndetse yemwe no a, a, kumakuru, a, muri nmugi doyko za bombe zanahitanye bageakuri barindwa idushingiye yatanzwe na societe civile yo muri se muri uyu ibi rero byatumye abaturage bihuta ko riho gikambitse kugeza ubu ubungubu mu gihe ituze n'umutekano ku munsi weju ryiriwerihari mu mujyi wa sake nubwo harangoga hangogrujya n'uruza rw'abantu ruke cyane bitewe nuko umubare munini w'abantu benshi bagaragaye mu muji wa sak bari abasirikar bafari ndetse batandukanye n'ingabo za sak abarundi ndetse abazarende n'abandi benshi cyane mu byukuri abishyize hamwe kugira ngo bahangane na m 23 nayo itoroshye nayo rwose ikomeye cyane ys koye ya ko ifite ubushongore n'ubukaka kuri iki kibuga cy'imirwano rwose adushingiye ku minsi imaze irimo iragenda yesurana n'izingabuzo ruhurirane za repubulika iharanira demokarasi ya congo ariko direka mbahe n'ikaze mbahe ikaze mu makuru y'ibiganiro bya kigali emfu ni amakuru aba akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko aba yibanda kuri nomi rwanda ikomeje kugenda ibera kuri ubutaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya congo mu bice bitandukanye byatiritwariza amashyitsi ruco ndetse na nyiragongo ahakomeje kugenda humvikana umuripuku w'amabombe arekurwa n'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya congo ndetse na emu makumyabiri na gatatu aho bakomeje kugenda ariko nsuhuza abantu dukomeje kugenda tubana atanu kwa atanu hariya ku rubuga rwa kigali emfu rwa watsapu mwaka byaramwe ndabasuhuje cyane kandi rwose mukomeze tubaneye mu makuru n'ibiganiro tuba twagiye tubategurira mbibutsa ko hano makuru rwose mu gihe tuba turimo tuyatunganya tuba tugenda tunabapuditinga ku rubuga rwacu rwa watsapu tugenda tubagezaho ibikomeje kugenda bibera kuri iki kibuga kimirwano tubinyujije muri gurupe ya watsapu niba utarayigeramo ukabyara we geragura urebe munsi y'iki kiganiro muri komenti turahita tuhabona linki ikwiye ubwira ngo winjire mu rubuga rwa kigali emfura itukandaho ubundi ube urahageze mu by'ukuri utangire ujye update apudeti news byose bijyanye n'ino mirwani ikomeje kugenda ibera kuri iki kibuga akimirwana ndagira ngo nkubwire ko rero mu by'ukuri hano ku rubuga rwa yutube hari amashusho n'amavidewo biba bitemerewe gutambutswaho ibyo byose rero tubitambutsa ku rubuga rwa watsapu rwa kigali Mfo hanyuma abantu bakabasha kugenda babitangaho ibitekerezo ndetse banakomeza kugenda bungurana ibitekerezo muri rusange nanakubwira ko rero dufite urukuta rwa ekisi cyangwa se twita akaba ari nayo kigali emfuwo ushobora na bwo kunyarukirayo ugakanda foro hanyuma ubundi bintu bikarushaho kugenda biba ubu turyohe muri aya makuru n'ibiganiro tuba twagiye tubegeranyiriza ari nako nkubwira ko itsinda rigari rya kigali emfo riba ryiyeherereye mu bice bitandukanye bya repubulika iharanira demokarasi ya kongo riba rikomeje kugenda rikusanya amakuru akomeye cyane ari kugenda abera kuri ubu butaka cyane cyane twibanda kuri ino mirwano ikomeje kugenda ituma impande zombi zesura na hirya no hino hasi no hejuru asukuye zivuza ubuhuha bombe zivuza ubuhuha aho rero ibintu bikomeje kugenda bibi cyane kuri iki kibuga cy'imirwano ni nako rero ngenda mbashimiranwe mwese n'ubundi mwamaze kugenda mukanda kuri sabusikorayibu rwose nawe utarayikanda wagira gutyo ukayikanda kugira ngo ibintu birusheho kugenda ndabasuhuje kandi yemwe none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze yo makuru n'ibiganiro bya kigali yempfo ni amakuru aba akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko aba agiye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo akomeje kugenda awumvikana urusaku rw'imbunda ziremereye cyane mu bice bigiye bitandukanye ariko nanone ntagare ngiye kukubwira agiye kukubwira ko faride iraye yikomanga mu gatuza rwose nyuma yo kwemeza bidasubirwaho ko ubu ubungubu irimo kugenzura ibice bya kiroshe ikagenzura ibice byitwa shayikagenzura ndetse na minova rwose iyi ngiyi kugira ngo murabyibuka neza ko harashize iminsi myinshi bivugwa ko iyo makumyabiri na gatatu yamaze gufata agafunga umuhanda wa minowa ubu ngubu rero faridese yose iraye ibyina ndetse yikomanga mu gatuza mu by'ukuri rero abarwanyi ba leta ya kongo bose uko bahuriye hamwe mu ihuriro ryabo bakaba barimo baserebora icyo gikorwa gikomeye cyane bavuga ko ingabo za leta zabashije kuba zageraho hanyuma y'akazi gakomeye cyane zakoze ko guhangana an'inyeshyamba za e m makumyabiri na gatatu muri ibyo bice bya sake minova iyo mihanda yose ikaba yarabaye mu rwose Kugeza ubu rero, bivuga ko Faridese rwose irimo yikomanga kugatuza kubera iyo mpamvu si byo gusa, ahubwo Faridese rikaba yongeye no kugira kutya ikesurana za M makumyabiri na gatatu mu bice bya kibumba na buhumba muri Teritwari ya Nyiragongo, aho rero bivuga ko Faridese yaje kuba yakubikira aba barwanyi mu gihe bari bakirimo bisuganya rwose bacambambaranya utwabo dore ko Faridese ndetse n'abafatanyabukurwa bawe bari bamaze kuyishusha. subikana izi nyeshyamba mu bice bya sake ndetse na minova amu by'ukuri mu gihe aba barwanyi bari bakikusanya bakisuganya rwose ofarides ikaba yahise ibaga baho ibitero bikomeye cyane irabagutagota muri kibumba ndetse na buhumba ibi ngibi byaje gutuma rero mu by'ukuri inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu kuzigerageza kwirwanaho bikomeye cyane nubwo faridese ikomeza gutsindagira ko rwose yabashije kubahashya ndetse no kubakubita ikabatera inshuro nk'uko byakomeje kugenda byemezwa ku ruhande rwa faridese iyi mirwano rero ikomeje kugenda iba nzamba ku mpande zombi ariko nanone faridese by'umwihariko n'abafatanyabikorwa bayo batandukanye ikaba ivuga ko igiye gukomeza gukaza ibitero bihambaye ndetse ubu ngubu mu gisirikare cya repubulika iharanira demukarida ya kongo hakaba hari umugambi wo kongera umubare w'abasirikare bagaba ibitero kuri tere ndetse no kongera umubare w'ibikoresho bizaturuka mu bihugu nk'uburusiya ibihugu ndetse nk'ubushinwa mu by'ukuri ndetse n'ibihugu byo mu muryango wa Sadeke by'umwari ko Tanzania na south Africa ibi byose ka byiteguye kongera kumenamo icitwa ibikoresho ndetse n'abandi basirikare benshi cyane mu rwego rwo guhangana n'inyeshyamba za m 23 makumyabirinaaadreko republika iharan demokarasi ya kongo yifuza kuba yifuzakub se abarwanyi ba emu makumyabiri na gatatu mu gihe kitarenze amezicumi n'abiri gusa nk'uko aba byamaze kuba bigenda bitangazwa n'ubutegetsi bwa kinshasa ku bufatanye n'umuryango w'ibihugu bigize sadeke rwose ababombi rero bakaba baramaze kugenda barya akarungu kubera uburyo k Izinyishyama za M makumyabiri nagatatu zikomeje kugenda zibajujubya cyangwa se zibakoresha irya kabara nkuko rwose bikomeje kugenda bigaragarira amaso hirya no hino mu by'ukuri kuva izinyishyama zatangira kugaba ibitero bitandukanye kuri Fargese ndetse no mu bice bitandukanye, sinabura kukubwira ko rwose ibice M makumyabiri igenzura bya za rucuro bice bya za rucuro bya za ga na a ha howo se mu byukuri faridese ntishobora kuhayingutsa ikirenge cyangwa se umutwe habe nizuruyeme kuko no nokuhaasa isasu rime nazo zanye azo zigiye ziiekuhamarana imyaka n'imaniko rwose zihenzura arizo zihahinga zkez zi zigsarura kk e, na makuru menshi rero abakomeye cyane babwirako ari amakuru akusanyijwe n'isinda rigyakii ihutyayakugezaho atanu kuri gatanu reka nkubwire ngo rero banza urebe hano hasi muri komenti wahita usangamo linki ikwinjiza mu rubuga rwa watsapu rwa kigali emfo aho dukomeza kugenda duhana amakuru n'ibitekerezo apudeti burekingi inyuzi byose byose ariko byibanda kuri iyi mirwani ikomeje kugenda ivuza ubuhuha mu bice bya buhumba kibumba ndetse na nyirabwongo ukongeraho masisi yose ukongeraho za mwese ukongeraho rwose za rucu ugakomeza hose mbese mu by'ukuri ayo materitwari yose ndetse n'utwo turere tugiye dutandukanye dukomeje kugenda twumvikaniraho izo bomborekana z'imirwano zigiye zivuka hato na hato hirya no hino muri ibyo bice bigiye bitandukanye ni nako rero nkubwira ko mu by'ukuri nanjye nkomeje kugenda mbashimira mwe mwese dukomeza kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro byacu tuba twagiye tubategurira umunsi ku munsi ni nako rero nkushimira kubw'iyi nkuru wakomeje kugenda ukurikirana nk'ubwiranga amakuru yacu ariko tuyakomereze kuri iyi nkuru ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali y'emfo ni amakuru aba akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko aba agiye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu mirwano ikomeye cyane ikomeje kugenda ibera kuri ubu butaka mu bice bigiye bitandukanye by'umwihariko muri masisi y'iteritwari ya ruco ndetse na teritwari ya nyiragongo akomeje kugenda humvikana imirwano ikomeye cyane kuva uyu munsi mu rukerera rw'uyu munsi habaye imirwano ikomeye cyane ahitwa muri kibumba ndetse mu kibaya rwose hari ahasi akaba ari muri teritwari ya nyiragongo n'ubundi ndetse na hitwa kanyamahoro aho hose hakaba humvikanye urusaku rw'imbunda nyinshi mu by'ukuri aho za m 23 zaje guhura na kagaga gakomeye cyane zikaza gushiduka zisanga azamaze kugutwa n'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo zikabarasaho rwose amasaso menshi cyane ndetse n’abo mu kwirwana aho bakaza gukozanyaho mu buryo budasanzwe rwose hakaba hacumbye umuriro mwinshi cyane muri ibyo bice kuva mu masaha y'igitondo kugeza mu masaha y'umugoroba mu by'ukuri saso ryari rikivuza ubuhuha ntabwo aribyo ngiye kuvugaho ngiye kukubwira ko rero mu gihe izi ni za emu makumyabiri na gatatu zikomeje kugerageza kwihagararaho ubu ngubu igihugu cya tanzania cyamaze kuba cyatangaza ko cyariye karungu rwose nyuma y'uko cyohereje ingabo zidasanzwe ku butaka bwa repubulika iharanira demokarasi ya kongo mu rwego rw'ingabo za sadeke zaje gufatanya n'ingabo za repubulika iharanira demokarasi ya kongo n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye mu guhangana n'ingabo za emu makumyabiri na gatatu mu bice bitandukanye ndetse mu mugambi ukomeye cyane wo kwirukana emu makumyabiri na gatatu mu bice byose yagize gutya ikagenda yigarura ngiye kukubwira ko rero wa tanzania ubungubu yamaze kuba yategura ibindi bitwaro bya rutura bidasanzwe igiye koherereza ingabo nk'umusada ukomeye cyane ingabo zidasanzwe zoherejwe kuri ubu butaka bwa repubulika y'abanyarwanda n'umukarabiri wa kongo zikaba zigiye kohererezwa ibindi bitwaro bidasanzwe bigiye kwifashishwa rero n'izi ngabo kugira ngo nibura ibikorwa byo guhashya emu makumyabiri na gatatu byihutishwe kandi bikorwe mu minsi ibarirwa ku ntoki nk'uko byamaze kuba byagenda bitangazwa igisirikare cya tanzania rero ni igisirikare kirimo bime mu bikomeye cyane muri aka karere ndetse ibisirikare rwose umuntu atapfa gukandira hijisha uko abonye mu by'ukuri aho rero nakubwira ko kubikoresho bari imbere rwose bahambaye ku myitozo bari imbere barahambaye ndetse ku matekinike n'amataktike y'urugamba bari imbere rwose barahambaye bakaba ari bamwe mu ngabo zifitiwe icyizere kidasanzwe muri ibi bitero bakomeje kugenda bazanura kunyeshyamba za m makumyabiri azishobora guhura n'uruva gusenya isaha n'isaa undi mugihe zaba zitagize gutya rero ngo zimanike amaboko nkuko zakomeje kugenda zibisabwa n'ingabo za kubinyuze ku bwa wakunze kuvuga ko nta kuvugako namba azigera agirana n'izinyeshyamba uretse kuba gusa azakibwiriza zikamanika amaboko mu maboko y'ingabo za leta FARDC reka nkubwire ko rero izi ngabo za Tanzania rwose icitwa ibi bikoresho bidasanzwe bya turiya noneho abagiye kuba byakoherezwa kuri ubu butaka kugira ngo bihangane abifashishwe guhangana na emu makumyabiri na gatatu nakubwira ko rero bisa nkaho emu makumyabiri na gatatu akayo kashobotse rwose kubera ko ibi bitwaro n'ibitwaro bidasanzwe kandi noneho bigiye gukoreshwa n'ingabo z'imyitozo ihambaye cyane n'ingabo zifite amatekinike n'amayeri adasanzwe rwose kuri uru rugamba ntibibutse ko kandi izi ingabo za tanzania mu by'ukuri zitari zonyine kuri uru rugamba kuko ziri kumwe n'izindi ngabo nazo zidasanzwe zaturutse mu gihugu cya sawu z'afurika n'ubundi icyo kimwe rero ntakubwira ko ari ingabo zidasanzwe weziteye ubwoba rwose kuri urugamba ku buryo emu makumyabiri na gatatu byanze bikunze ishobora kuba igiye guhura n'urwimbwa yaboneye ku mugezi rwose nanone nkakubwira ko nubwo bimeze bitya icitwa monisko monisko nyirango murayizi nayo imaze igihe kitari gito cyane kuri ubu butaka uyu munsi rero nibwo byatangiye kujya hanze ko munisiko igiye gufatanya na faridese igafatanya na sadeke n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye ba faridese kurwana na emu makumyabiri na gatatu ku mugaragaro byeruye ndetse munisiko ikemera ko igiye gutanga ikiitwa ibikoresho bidasanzwe bihambaye kuri abo bafatanyabikorwa bose ba faridese bagomba kwifashisha kugira ngo bahangane ndetse barimbure emu makumyabiri na gatatu nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa hirya no hino mu makuru yamaze kuba yagenda atugeraho hano kuri iki

mssttwariyruco ndetse nanyiragongo ibice byinshi kandi binini cyane bigenzurwa n'izi nyesyamba mu byukuri rer ndetse birim bihangayikishije ubutegetsi bwa kinsasa ndetse bunafite gahunda ikomeye cyane yo gukora ibishoboka byose bugakora iyo bwabandetse bigk abik intwaro hasi bikiri muri iyo nzira rero nkubwirako n'igihugu cy'ubushinwa nacyo kiri kuri uyu murongo wa fc ndetseho kushyigikira nkakubwirako kandi gihugu cy'uburusiya rwose noneho cyo cyakataje mu byukuri nacyo citegura gutanga intwaro ndetse n'ibikoresho umusada ukomeye cyane byayo isanzwe ifite reka nkubwire ko rero ibi bintu utaza kubyumva gutyongugire ngo inyeshyamba za zo ziroroshye nazo ni inyeshyamba zikaze cyane

ntubwire ko ushobora kureba hano hasi muri desikiribushoni y'iki kiganiro cyangwa se inkuru ugahita ureba muri komenti ukabonamo linki ikujyana ku rubuga rwa watsapu rwa kigali emfu ugakereka kuri iyo linki ugahita winjira muri gurupe ya watsapu ya kigali emfu igufasha rero kujya ubona apudete burekingi inyuzi bya buri kanya bijyanye n'ino mirwano ikomeje kubera ku butaka bwa repubulika Demokarasi ya ngombwa mu bice bigiye bitandukanye byose bikomeje kugenda biberamo iyi mirwano ni nako rero nkubwira ngo ushobora no gusimbukira ku rukuta rwa ekisi cyangwa se Kigali na nabwo kajya ukomeza kugenda ubona update breaking news byose yaba bigamije kugenda abikugezaho amakuru agezweho kandi ya update muri gahunda zose zitandukanye zino mirwano ya faragetse ndetse na em makumyabiri na gatatu ndabasuhuje kandi yemwe nanone mbahaye nikaze baae makuru n'ibiganiro bya kigali na makuru bakomeye cyane na makuru kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iharania demokarasi ya kongo aho tujye kugenda ikomeye ikomeye cyane cyane ariko nimvuga ni miao imaze umwanya munini cyane kubera hano hasi mu kibaya cya kibumba muri teritwari Nyiragongo ahitwa akanyamahoro ubu tuvugana fridc imaze kuhaturitsa ku birindiro bya mmakuyabiri nagatat ikoresheje askua isu makumyabiri hanyuma rero butuvugana nyeshamba za m makumyabiri azihise zihise ziva kuri ako gasozi ka kanyaamahoro ngira ngo murabizi kwa hari tubiri duteganye ubu ngubu kamwe khakunto rero kari kugenzurwa ningabo za leta ya Kongo FARDC rwose mu by'ukuri zimaze kuhatsimbura M23 iitwamubykri rero ni imirwano iteye ubwoba eh, yari kubera ubwobaiimiwanoyariikuberahangah kuva mu masaha y'igitondo rwose aho rero hatangiye kwerekeza icitwa urusaku rw'imbunda ndetse n'amabombe menshi eh, nyuma yuko imirwano yari iturutse mu bice bya eh, noneho ihindura na hano muri nyiragongo ndetse itangirira muri za kibumba ndetse abaturage bakomeza kugenda assueinsiekzue ga ari benshi ariko mu masaha ya mu kanya rwose mu masaha y'igi camunsi nibwo efarides igize gutya rero izana icyitwa suko makumyabiri na gatanu jya ku gasozi k'uruhande rumwe kabanza rwose kuri kanyamahoro aho rero emu makumyabiri na gatatu yari ifite kamp cyangwa se yari ifite ikigo mu by'ukuri ndetse aho yari inacumbitse rero efarides ikaba imaze kuhaturutsa ikoresheje icyo kidege cya kabutindi rwose cya suko makumyabiri na gatanu birangiye rero n'ako gace rwose inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu zikavuyemo zikwiriye imishwaro wa faridese ubu tuvugana n'iyo iri kugenzura iyi kanyamahoro rwose mu by'ukuri ni amakuru rero akomeye cyane ni amakuru abatugezeho muri aka kamwanya kandi abadusesikayeho mu buryo bwihuta cyane hanyuma nanjye nkahita nza nihuta cyane nkagenda mbibagezeho gatanu kuri gatanu kuva mu masaha y'igitondo rero anavuga ko n'ubundi mirwano yakomeje kugenda iba mu bice bitandukanye ndetse yemwe kugeza no hafi ya za sake ariko ubu noneho icyo nakubwira rwose nkanakumaraho impungenge ni uko emu makumyabiri na gatatu kuba yatekereza kongera kwinjira mu mujyi wa sake byo biri kure nk'ukwezi kuko ubu tuvugana mu masaha y'igicamunsi mu bice byegera saake rwose e mu makumyabiri na gatatu bakaba bayirashe bikomeye cyane igarukira hafi mu birometero za mirongo itatu rwose usatira umujyi wa saake ngeramubumva ko mu birometero mirongo itatu ni kure cyane ariko ubu ngubu umujyi wa saake mubaye mu mwanya w'umugoroba rwose wamaze kuba warundwamo ingabo nyinshi cyane za faridese ingabo nyinshi cyane za sadeke ingabo nyinshi cyane waza arendo benshi cyane mu by'ukuri urabona ko umujyi rero binatewe n'uburyo abaturage benshi bari bamaze kuvamo bahunga ikigaragaramo mu mafoto yakomeje kugenda cicikana muri uyu mujyi nuko abasirikare bo benshi rwose bari kugenda bawutemberamo buri wese n'ikibunda ce rwose nkuko bikomeje kugenda binagaragara nibyo byo rero nanakubwira no ko rero uyu muji noneho amaze kuba wahabwa sekirite ihambaye kubera ko aba basirikare bose babashije kuba batangiye kugenzura uno muji yemwe no kugera no mu nkengero zawo hose ari kugenda hagaragara ibimodoka by'intambara bidasanzwe ndetse patroyi zabasirikare zatangiye kuri uyu mugoroba aho batangiye kugenzura ibikorwa mu operasiyo Gracias. adasanzwe muri uyu mujyi kugira ngo barebe niba nta mu emuventuro waba warasigaye rwose muri ibi bice cyangwa se waba warabacitse rwose akaba ari muri ibyo bice bya saki mu by'ukuri rero biragaragara ko faridese yatangiye gukaza ikitwa umutekano mu nguni zose ndetse biragaragara ko yamaze kwitegura uru rugamba ku rwego ruhambaye kubera ko faridese nyuma y'uko ibonye ko emu makumyabiri na gatatu iri kwataka mu buryo buhambaye faridese yagerageje rero kongera ibitero bifite imbaraga ndetse no kongera ibikoresho mwabantu mwengera engra nahoze mbibabwira kuva na mbere ababwiye ko icitwa fas rwose ari abakungu kucitwa igikoresho cy'intambara buri kamwe kose mu byukuri baragatunze kandi bafite ubushobozi ngira ngo buhambaye gira muabbukakof ari gisirikare gikomeye cyane kuri muri Afrika yose kiza ku mwanya wa munani mu bihugu abifite intwaro kabombo ndetse ibihugu birwana bimwe bidasanzwe rwose urumva njira, ngo kino gisirikare nta muntu wapfa kugitunga urutoki uko yiboneye nyeshya rero aza emu makumyabiri na gatatu navuga ko ubungubu nazo zigomba kwiga andi mayeri kuko bigaragara ko faridese noneho ikomeje kugenda yerekana ubushongore n'ubukaka rwose bw'iki gihugu kuri ubu butaka aho noneho bakomeje kugenda bagaragaza ko ubu butaka bagiye kuburinda bihambaye bidasanzwe kugeza uwitwa emu makumyabiri na gatatu ayabangiye ingata rwose agasubira mu misozi yazasabyiyenyeho n'ahandi nk'uko faridese imaze igihe inabyifuza yemwe rwose ngira ngo asa makuru ya none nta amakuru amaze iminsi si itari mikeya ubu rero marekamba bwire ko n'ubundi urusaku rw'imbunda rugikomeje kugenda rwumvikana muri ibi bice bitandukanye byaba hano muri kibumba ndetse no hejuru yaho muri za kanyamahoro aho ngaho hamaze kugenzurwa na fari dese n'ubundi haracyumvikana urusaku rw'imbunda kugeza muri uyu mugoroba niba ari mu makumyabiri na gatatu yamaze kuba yahava ariko nanone ikaba ishobora kuba isaha n'isaha yakongera kuhataka kugira ngo irebe ko yasubirana ko ari agasozi kuko nta gasozi kari sitarategike kayifashaga rwose kubasha gukontorora hariya hejuru neza neza aho aturuka ingabo za fari dese n'ubundi ziba ziturutse mu cyerekezo kiva za goma aziza zegera rero aha ngaha mu kibaya cyo kwa mu ni mama odile ahari mu by'ukuri rero aha niko bikomeje kugenda bigaragara muri aya makuru nk'uko nakomeje kugenda mbibabwira reka hano nabashimire rero mbashimire mwese dukomeje kugenda tubana amakuru n'ibiganiro bya kigali ye twagiye tubategurira ndabasuhuje kandi yemwe na none mbahaye n'ikaze mbahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro bya kigali y'emfu ni amakuru aba akomeye cyane ni amakuru by'umwihariko aba agiye kugenda yibanda ku butaka bwa repubulika iriho na demokarasi yakonga akomeje kugenda kumvikana imirwano ikomeye cyane reka dusimbukire muri sacye aho i makumyabiri na gatatu mu gahinda kenshi rwose ifite nyuma yo kutigarurira uyu mujyi dore ko yakomwe mu inkokora n'ingabo zidasanzwe za frds ndetse n'ihuriro bafatanyije ririmo sadeke ririmo bazabendo ririmo ingabo zaturu emu gihugu cy'uburundi aba bose rero mu by'ukuri e bakaba bagize gutya rero o, bafata uruhande rwa sadarwa e frdc barayishyigikira mu by'ukuri n'imbaraga nyinshi babasha kwirukana m e, makumyabiri nagatatuau e, iza mu rero n'ikitwa s makumyabiri na gatanu yaje kuba rero yabakomamu nkokora bikomeye cyane bigatuma abatigarurira umuji wasake nkuko bari babipanze kugeza aya masaha rero ikitwa urusasu ndetse na bombe nyinshi cyane zabyutse zibandanya zirwanira mu misozi ya za kanyamahoro munsi yaho ahitwa za kibumba ahitwa muri za za buhumbaho hose muri teyitwa nundi ya nyiragongo aho hose niho rero imirwano yabyutse iri kubera muri aka kanya aha rero kugeza n'aya masaha mu by'ukuri hari kumvikana urusaku rw'imbunda ziremereye aho navuga ko uwitwa emu makumyabiri na gatatu akomeje kugabwaho ibitero bikomeye cyane hifashishijwe indege z'intambara hifashishijwe isuku hifashishijwe mu by'ukuri n'ibibunda bya rutura bya efaridese bikomeje kugira kugenda bikorongera cyangwa bikuruza kuri ino misozi igiye itandukanye muri aka kanya reka nkubwire ko ahitwa muri kingi yo mu makumyabiri na gatatu muri aka kanya ihanganye bikomeye cyane n'ingabo za leta ya congo faride se sinabura kukubwira ko rero mu by'ukuri e makumyabiri na gatatu rwose nayo iri mu gahinda gakomeye nyuma yo kugira gutya ikabura uburyo bwo kwigarura umujyi wa wasake igatakaza ayo mahirwe rwose dore ko yari yanageze gutya ugasanga yageze neza neza yari yageze mu marembo y'uyu mujyi rwose bakaba barayikomye mu nkokora yari yamaze gusa naho iwataka bimwe byeruye ubu ngubu rero makumyabiri na gatatu iracyari kugerageza kuba yakinjira muri uyu mujyi ariko ni ibintu bikomeye cyane mu by'ukuri kuri yedukurikije uburyo strategique ziri gukoreshwa cyangwa se strategie zo kurinda uyu mujyi wa Sacye hifashishijwe ibibunda bya rutura ndetse n'abasirikare benshi cyane bamaze kwabagira muri uyu mujyi baharunzwe ku ruhandi rw'FARC ndetse n'ibo bafatanije ari navuga ko i 2023 rero nta bundi rwose ubushobozi ribuze kubasha kugira abagayifasha kuzakwigarura uyu mujyi wa Sacye cyakora akuri rwibiringa ahangaha rwoseho nakubwira ko ibintu bya mazi guhindura kuko yo mu makumyabiri na gatatu yaharasiwe bikomeye cyane ariko yanze kuva ku izima bisa naho rwose yatangiye no kugenda igira ibice bimwe na bimwe by'aha ngaha yagiye igenzura cyangwa se yatangiye kugenda yigarurira nk'uko isoko z'amakuru yacu ziri hariya zikomeje kugenda zibitubwira gatanu kuri gatanu mu by'ukuri sinabura kugenda ntakubwiye korera aha ngaha ari kuri kigali emfo kandi nimba ari urugambiro uhageze mu by'ukuri wakora sabusikurayibu kugira ngo tujye tubana amakuru n'ibiganza twe twateguriye umunsi ku munsi aba ari amakuru akomeye aba ari amakuru akomeye cyane ndetse amakuru aba yakusanyijwe n'itsinda rigari rya kigali emfo hanyuma najya nkaza nihuta cyane mwahita nyakugezaho kugira ngo ibintu birusheho kugenda biba uburyohe aha ngaha rero mu by'ukuri ushobora guhita ureba munsi muri komenti muri desikirushiyoni y'iyi nkuru ugahita uhasanga linki kwinjiza mu rubuga rwa watsapu rwa kigali emfoto badukurikiranira amakuru menshi kandi akomeye cyane agenda agaruka ku mirwano ya emu makumyabiri na gatatu ushobora no gusimbukira ku rukuta rwa x cyangwa se twita naho na ukabasha gukurikirana iby'ayo makuru ndetse byose ukagenda ukanda kuri foro kugira ngo ujye ukomeza kubona byinshi bitandukanye biba bigiye bigerwaho cyane cyane amapu Mo amaburekingi yuzuye ajyanye n'ino mirwano yose agenda akomeza gusirikira ku mbuga nkoranyambaga zacu amafoto menshi y'imyambaro mu by'ukuri yakunze kugenda acicikana ku mbuga ahibazwa nimba ari ay'abarwanyi ba emu makumyabiri na gatatu cyangwa se ari ay'abarwanyi ba fayidisi cyangwa se bazarenga mu by'ukuri sinabura kubikubwiraho rero ko aha ku mbuga nkoranyambaga ahakomeje kugenda hagaragara amafoto menshi cyane rwose y'abasirikare bigaragara ko ari imyambaro y'abasirikare rero yagiye ifatwa ku mpande za repubulika iharanira demokarasi ya kongo ariko mu by'ukuri hakaba bihamya bifatika bigaragaza abari bambaye iyi myenda ndetse ngo hanagaragazwe aho bagiye gusa amakuru ahari yizewe namaze kuba namenya n'uko mu mujyi wa waguma hamaze gufatirwa abantu bagera kuri mirongo ine na bane aba rero murabibona muri abo mirongo na bane hakaba hafatiwemo abo bikekwa ko ari abasirikare cyangwa se ari bagera kuri batanu ndetse muri abo mu bagera ku munani muri abo hakabamo abagabo bagera kuri batanu ndetse n'abagore batatu mu by'ukuri rero abandi basigaye bakaba ari abasivire yemwe nk'uko isoko z'amakuru yacu zikomeje kugenda zibitugezaho gatanu kuri gatanu ni amakuru rero mu ukora aba yizewe cyane cyane ko rwose tuba dukomeza kugenda tuyakurikirana hafi gatanu kuri gatanu kugira ngo tubashe kugenda tumenya uko gahunda zose ziri kugenda imbere ku kibuga cy'imirwano uko byagenda kose aya makuru tuba tugomba kuyagushakira kandi tukayaguha tukayaguhera ku gihe nk'uko tuba twamaze kugenda tubigusezeranya kigali imfo rero bahaye ikaze abahaye ikaze mu makuru rwose n'ibiganiro tuba twagiye tubegeranyiriza kandi nkubwira ko turaza kuza gukomeza kugerageza gucukumbura ibyayo mafoto ndetse tukaza kumenya ba nyirayo ndetse tukamenya ba nyirimyenda tukamenya ibikoresho twabonye byinshi mu by'ukuri niba ari bo babikoreshaga cyangwa se ari abahe ibi byose rero turaza kuza kugenda tubigaragara ko mu makuru yacu ari imbere ni burekingi inyuze ndaza kuza kubagezaho mu kanya kari imbere ubwo turaza kuza kuba tumaze kuvumbura neza

mwese tuba dukomeje kugenda tubana muri izi nkuru n'ubundi tuba tugenda tugaruka ku butaka bwa repubulika iharana demokarasi ya kongo muri teritwari ya masesiruco ndetse na nyiragongo hakomeje kugenda humvikana urusaku rw'imbunda ziremere reka amakuru yacu tuyakomereze muri iyi nkuru rwose igenda ibigaragaza byose uko byakabaye